Amakuru murakoze cyane. Mbere na mbere ndagira ngo tubanze duhe kapiteni ikaze. Kapiteni karibu. So Imana yakoze ibitangaza, ngira ngo mwese mwakurikiye ibyari byabaye kuri airport, ariko inzego zacu haba CAF, ambasi y'u Rwanda na Tripoli bakomunikanye, nibura tubona Imana yemeye ko asohoka muri airport. So nibyo gushima rero ko twatumutegereje, twari kuba turi ingabo zitafite umugaba, ariko Imana iradufashije araje. Ikindi rero ni ukugira ngo bashimire cyane cyane staff, coach nabo bakorana, ariko cyane cyane namwe. Kuva twava mu Rwanda twakoze urugendo rutoroshye, amasaha arenga 15 turi mu nzira, ariko mu by'ukuri mwagaragaje ko muri inkotanyi, muri tayari, muzi ikibazanya. So ndagira ngo namwe mubyishimire, kuko natwe twishimye ku side yacu. So ikindi cya kabiri ni ukugaruka ku byenya kwa minister yababwiye, no mu kanya twavuganaga na perezida federasiyo arambwira ati wongere ubibutse ubutumwa twatanze, kandi nabo ubibutse ko hari isezerano batanze. Ngira ngo vice capitaine yatanze isezerano, kandi iryo sezerano ubuyobozi bwacu buri kuzirikana. So icyo tuzanye hano nta kindi ni insinzi. Urugendo dutangiye ni urugendo rutoroshye ariko rushoboka, kandi byose bigomba gutangira hano. Si byo Thierry? Birashoboka. Ejo dukeneye ko ducyura insinzi. Abanyarwanda barayitegereje, kuko mwabijeje n'abayobozi bakabibasaba. So message nuko n'ubundi ejo igihugu cyose ubuyobozi bari inyuma, icyo dutegereje twese ni insinzi. Muri football nta kindi abasore baturusha, ntacyo. Twese dufite amaguru abiri, dufite determination, ariko ibyo tubarusha cyane ni uko dufite intego ikomeye yo guhindura amateka. Hashize igihe kirekire ibyishimo abanyarwanda baritegereje. Kapiteni, siko bimeze? So rero nta magambo maremare, icyo tubifuriza ni insinzi, icyo tubifuriza ni determination, icyo tubifuriza ni uko muri uru rugendo tugomba kugira intego imwe yo kwikarifiye. Amateka, ibyavuzwe byabaye byinshi, ariko iyi generasiyo Thierry tugomba guhindura ibintu, ikiragano cyacu kikazatambuka, ariko twe twarakoze ibishoboka byose. So rero kwari kubashimira, ariko abayobozi bari basabye ngo uze kubabwira ko bari inyuma, ibyabaye byose twabikurikiranye, ariko ibyo ntibiturangaze, ahubwo biduha imbaraga zo kurushaho gukora no gushaka intsinzi. So murakoze rero, turi kumwe ibindi byose a travers le staff, natwe n'ubuyobozi nta kizatunanira. Murakoze.